Zabulin Show. Yes, ashimwe kandi nanone twongeye kubasuhuza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Hanyuma ni Adrian Sengimana wongeye kubasuhuza. Tugiye kuganira nanone ku ijambo ry'Imana ryitwa umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Hanyuma reka tubanze dusenge Imana, twiragize Imana kugira ngo idufashe muri uyu mwanya wose tugiye kwinjira mu ijambo ry'Imana. Data Mana mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, twongeye kugushima kuri Imana nziza. Tugushimye ku rukundo rwawe rwiza udahwema kutugaragariza, urukundo rwawe rwatumye utwoherereza umwana wawe ukunda, umwana wawe w'ikinege Yesu Kristo, kugira ngo aducungure adukure mu bubata bw'ibyaha twari turimo. Hanyuma nunyemere uyu mwanya udufashe, ufashe abantu bagiye kumvira ijambo ryawe, kandi ijambo ryawe nirisige ubusa mu mitima y'abantu, ahubwo iri ijambo ryawe rigire aho ribavana ndetse naho ribicaza. Data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, nudufashe turengere muri byose mu izina rya Kristo Yesu, amen. Hanyuma rero tujye kuganira ku ijambo ry'Imana rifite umutwe uvuga ngo umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Hanyuma nk'uko mubizi, ntago turiwo kugukiranuka kwacu twiremeye, ahubwo turiwo gukiranuka ko muri Kristo Yesu. Kuko nta kindi kiduhesha gukiranuka kereka ukwizera uyu mwami wacu Yesu Kristo Imana yaduhaye. Iyo dusomye muri Yohana ibice byaho bitatu umurongo wa 16, duhasanga ijambo rivuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, bizatumye itanga umwana wawe w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Bishatse kuvuga iki? Imana yarebye urukundo ikunda abantu bayo, ibona rero kuko bari bamaze gucumura, bari bamaze gukora ibyaha, bari bamaze kuba mu isayo y'ibyaha, bari mu ifata ry'ibyaha, Imana ibona nta kindi yakora kugira ngo icungure umuntu yarose, umuntu yakunze. Iravuga ngo njyewe mpisemo kohereza umwana wanjye, nuvuga ngo itanga umwana wayo Yesu Kristo kugira ngo abari buza kuducungura. Hanyuma rero nta kindi kiduhesha gukiranuka ni Kristo Yesu. Uwizeye Kristo Yesu uwo wese yuzemo gukiranuka. Haleluya. Nuwe ngo rero iyi mwanya niryo jambo turiho, niyo ntego turiho ivuga ngo umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Impamvu tuvuga ko ari umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu nuko tuba twizeye ko ari umuntu wamaze kwakira Kristo Yesu, yarangiza akamubera umwami n'umukiza ku bugingo bwacu, kuko Imana niwe yohereje kugira ngo azaducungure. Nta kindi cyaducunguye uretse Kristo wenyine. Haleluya. Nubwo twacunguwe n'imbaraga zacu, nubwo twacunguwe n'ibitambo twatambaga, nubwo twacunguwe n'imibiri yacu, ahubwo twacunguwe n'amaraso ya Kristo Yesu. Tudatinze reka dusome ijambo ry'Imana tujye gusanga mu Baroma ibice byaho bitatu, hanyuma n'umurongo wa 21, hanyuma turasoma n'umurongo wa 24. Hanyuma haravuze ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko y'ibyahanuwe ari byo biguhamye. Niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo, ari natandukaniro kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo ibibahereye ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Twakeneza ijambo ry'Imana. Rero nduvuga ngo ijambo ry'Imana rivuze ngo iki? Rivuga ngo ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, ngo nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya, no gukiranuka kw'Imana abizeye baheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ubundi hatariho itegeko nta n'icyaha kigomba kuba kiriho. Icyo tubanza tucyumvikaneho. Rivuga ngo ariko noneho ubwo hariho gukiranuka kw'Imana tudaheshwa n'amategeko, ahubwo hariho gukiranuka kw'Imana kubizeye bose bakakira Kristo Yesu. Imana ishimwe. Nuvuga ngo impamvu aba bantu ba kera bari bakiriho gukiranuka kw'amategeko, amategeko yabo bagombaga kugendera muri ayo mategeko, amategeko yabo niyo yabicishaga, niyo yabahishaga agakiza, niyo
yakoresha ubugingo ariko Imana iritegereza ibona abantu bose bari inyuma y'amategeko murebize amategeko 10 Imana yahaye Mose ibwo mubwaka ngo nazamuka ku musozi wa Sinai Imana imuhereza ya mategeko ariko yigejeje mu Bisiraheli ababisiri bagomeza kwica ya mategeko bamaze kwica amategeko nibwo Imana yarebye avuga ngo ariko noneho nakora iki cyaje kongera gucungura abantu bategendeye kubwa amategeko Imana bibiri ivuga gute avuga ngo mwijuru niko habaye inama iravuga ngo ninde wajya gucungura ikiremwa muntu ninde wajya gucungura umwana w'umuntu naremye narose umusebye amaraso umwana arivuga ninde wamanuka akagenda ngajya mu bamarayika abamarayika babura numwe ajya mu bizima ajya mu baseraf ngo ariko Kristo umwana w'inama w'Imana Imana ishimwe ngo afate igitabo arakibumbura ariyemeza avuga ngo njyewe niyemeje kujya gucungura umuntu Imana ishimwe Nduvuga ngo uyu Kristo Yesu warangije kubumbura iki gitabo yemeye gusiga ubumana bwe arangije yiyambura icyubahiro cye yemera guhari intebe y'icyubahiro yari afite mu ijuru haravuga ngo njyewe ngiye mu isi ngiye gucungura umuntu ni ukuvuga ngo uyu Kristo Yesu yari azi ibyo agomba kuzahuramo nabyo byose yari azi ubugome bw'abana b'abantu yari azi ko azashinyagurirwa yari azi uko azambika ubusa yari azi n'amahwa azahura nayo ariko avuga ngo naki ndi ngomba gukora nukujya gucungura umwana w'umuntu Imana ikunda haleluya tuba ngo rero niyo mpamvu impamvu Imana idukunda nukubwayo yavuze ngo mureke turemo umuntu ariko tumureme mu ishusho yacu narangiza sena tuba ngo twebwe duremwe mu ishusho y'Imana dusa n'ima Imana iradukunda ariko none iravuga ngo ko mbakunda niki nabakorera yemera gutanga uyu mwana wayo w'ikinege Yesu Kristo Yesu hanagije ravuga ngo ariko ari byo kuhamya niko gukiranuka kw'Imana bizeye guheshwa no kwizera Yesu Kristo ari natandukanira kuko bose bakoze ibyaha nibakikira ubwiza bw'Imana ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo haleluya Nanezere bene data. Bibiliya ivuga gute? Iravuze ngo ahubwo hariho gukiranuka kw'abizeye Yesu Kristo. Kuko ngo bose bakoze ibyaha nibashyikira ubwiza bw'Imana. Bishatse kuvuga ngo twese twari babi, nabwo twari abo kugirirwa imbabazi n'Imana. Kuko twari tumaze kwiyubakira urukuta rudutandukanya n'urukundo rw'Imana. Twari tumaze kwiyubakira urukuta ruduhisha mu maso y'Imana. Twese twari twarakoze ibyaha nitwakikira ubwiza bw'Imana ariko Imana iritegereza yavuga ngo nago nakemera ko aba bantu bajya kureya niko kutwoherereza Kristo itwoherereza itwiyoherereza inyuze muri Kristo Yesu ubundi ni Imana ubwayo yari yiyize muri twebwe ariko ibinyuza mu mwana wayo haleluya yavuga ngo rero niyo mpamvu twemera ubumana bwa Kristo Yesu niyo mpamvu biravuga ngo yafashe ubugingo bwa Kristo arangije ngo abuhishanya mu mana arangije ashyiramo n'ubuzima bwacu irangije irabuduha Haleluya. Niba ngo Kristo Yesu rero ya ubugingo bwacu buhishanwe na Kristo mu mana. Niba ngo rero ku bantu bizeye uyu Kristo Yesu, Pawulo ni wabivuze neza ageze mu Filipi imico byaho bibiri. Ku murongo wa mbere yavuze ngo namwe yarabazuye mwebwe mwari mupfuye muzizi byaha n'ibicumuro reka uvuga ngo irabahinduranye bazima na Kristo ngo kuko Imana ubwayo ari umutunzi w'imbabazi nuvuga ngo irangije ngo ituzurana na Kristo ngo mu buryo bw'umwuka ngo nubwo turi hano mu isi ngo turi hejuru bivuze iki nuvuga ngo twebwe abari bapfuye tuzizi byaha n'ibicumuro yaratuzuye ituzurana na Kristo itwicaza mu ijuru rero nuvuga ngo twebwe twari twarapfuye nuvuga ngo umubiri wacu nubwo uyu mubiri w'inyuma wari uriho ariko umubiri w'ubugingo umubiri w'imbere wari warapfuye wari waragiye ikuzimu nubwo ngo ndese n'ubuzima butari buriho ariko tumaze kwakira Kristo Yesu tugira ubuzima buzima Imana ishimwe Nuko ngo twakize ubuzima buzima mu gihe twakiriye Kristo Yesu. Ni ukuvuga ngo umuntu utarakira Kristo Yesu, uyu nta buzima buzima afite. Umuntu utaratunga Kristo Yesu, nuvuga ngo ubuzima bwe burapfuye. Ariko ni mwakira Kristo Yesu, mukamutunga ariko avuze ngo mukizera Kristo Yesu, murahita muhinduka gukiranuka kw'Imana kuko mwizeye Kristo Yesu. Haleluya. Nuvuga ngo kwizera kwawe kuguhuze n'Imana muri Kristo Yesu. Ngo ni wizera ukakira Kristo Yesu biratubwira ngo ni watuza akanwa kawe ko Yesu Kristo ari umwami warangiza ukabyizaza umutima aravanga uzakizwa haleluya ngo rero
kwizera kwawe niko kuri buse kuduhuza n'Imana. Kwizera kwawe niko kuri buse gutuma uhinduka umukiranutsi. Niba utarizera ngo wakire uyu Kristo Yesu, niba ngo nago wari wazuka uracyapfuye. Nubwo babona utambuka ugatari nambo ukagenda, bakabona wambaye waberewe, bakabona mu buryo bugaragara hari amafaranga urayatunze, ariko warapfuye. Haleluya. Ijambo ry'Imana ryavuze ngo mugaragara nk'abariho ngo ariko muri intumbi. Byari bishatse kuvuga iki? Nubwo ngo impamvu yavuga ngo tugaragara nk'abakiriho ariko turi intumbi, nuko twebwe utarakira Kristo Yesu agaragara nk'uwapfuye imbere yawe maso y'Imana. Mbere y'Imana uyu muntu utarakira Kristo Yesu, uyu muntu utarizera ngo yatuze akanwa kiwe ko Kristo Yesu ari umwami, uyu muntu aracyari iki? Aracyari mu byaha kandi yarapfuye. Nubwo umubiri uriho ariko umubiri w'imbere, umubiri w'ubugingo uzabona ubwiza bw'Imana, uyu mubiri wambigize gute warangije gupfa. Haravuga ngo kuko bose bakoze ibyaha ntibashyikira ubwiza bw'Imana, ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo babiherewe ubusa kubwo gucungurwa kubonerwa muri Kristo Yesu. Haleluya. Nubwo rero Kristo Yesu ibundi abo yahamagaye yaranabatsindishirije. Umuntu wamaze kwakira Kristo Yesu, utunze Kristo Yesu, uyu yamaze guhinduka gute? Yaratsindishirijwe. Uyu muntu ni umutsinzi. Icya mbere, iyo Kristo Yesu agusanze muza, reka dutange urugero ku cyaha cy'ubusambanyi, nubwo atari cyo cyaha cyonyine gihari. Iyo uyu muntu witwa Kristo Yesu agusanze mu cyaha cy'ubusambanyi, yaragiza ukamwakira akagukurayo, aragutsindishiriza akagutsindishiriza na ya marari yo kongera kurarikira kujya mu busambanyi. Niyo mpamvu ngo ahubwo batsindishirizwa n'ubuntu bwayo babiherewe ubusa kubwo gucungurwa bubonerwa muri Kristo Yesu. Ngo rero Imana iyo yamaze kugucungura ibi bintu yabiguhereye ubusa, mwibutse ko nta kiguzi wegeze utanga kugira ngo ube witwa umukristo, nta kiguzi wegeze utanga cyo kugira ngo ube witwa umukiranutsi, nta kiguzi wegeze utanga cyo kugira ngo ube uriho umwana w'Imana. Niyo ngo ahubwo iyi ni Imana, Imana yatwihereye. Niyo ngo nzewe ngiye kuba Imana, uwari utarakoze icyaha ahinduka icyaha ku bwacu. Cyemero kibi cy'Imana. Haleluya. Niyo ngo iyo dusomye mu Baroma ibice byaho bitanu umurongo wa 17 haravuga ngo nk'uko igicumuro cy'umwe cyateye urupfu rw'imikanwa n'umwe, ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'Imana yo gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ariwe Yesu Kristo. Twakeneza ijambo ry'Imana. Bibutse ko turi ku ijambo rivuga ngo umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Nubwo ngo niba utari muri Kristo Yesu, wumve ko utari uko gukiranuka kwawe ubwo ufite handi hano gukura, ntabwo gukura ku Kristo Yesu, ntabwo gukura ku Mana. Niyo mpamvu nazanye ijambo rifite intego ivuga ngo umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Kandi hanyuma ubwo ndi kuvuga iri jambo uze kureba ahantu wikarasa, uze kureba kuri umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu. Nusanga udatunze Kristo Yesu, uhindukire wihane, ubabarirwe, wakire Kristo Yesu kugira ngo ubashe kuzarama mu kubaho iteka, ugira ubugingo buhoraho iteka. Rero yavuze ngo nk'uko igicumuro cy'umwe cyateye urupfu rw'imikanwa n'umwe, ni nako abahawe ubuntu busesekaye n'Imana no gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ariwe Yesu Kristo. Bibiliya iduha amateka y'ukuntu Adamu wa mbere, ubundi hariho Adamu babiri, Adamu wa mbere ni Adamu wari ufitunze uyu mudamu witwa Eva, Adamu wa kabiri ni Kristo Yesu. Nubwo ngo rero uyu Adamu niwe wazanye urupfu rw'imikanwa, uyu niwe wenyine, kuko Bibiliya itubwiye ngo kuko icyaha cy'imikanwa cyazanywe n'umuntu umwe, ni nako habawe ubuntu n'Imana no gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo n'umwe ariwe Yesu Kristo. Nubwo ngo Adamu wa mbere we yatuzaniye urupfu, yatuzaniye gukira ranirwa, atuziremera kubaho mu buzima bw'ibyaha, kuko yari yanze kumvira Imana. Ubundi yanze kumvira Imana ubwo yari ari muri Edeni hashikwa n'iyi nzoka, ariko barenga ku itegeko Imana yari yabahaye, barangije biremereye kugira gute gukiranurwa. Murabizi gukiranirwa, niyo mpamvu Bibiliya itubwira ngo ubwo bari bamaze kubona ko bambaye ubusa, biremeye inshoshiro, bajya kwiremera ubucoshiro bambara kugira ngo bihishe Imana, kuko bamaze kubona ko bambaye ubusa. Mwibutse ko iyo bamaze gukora ibyaha buryo uba wambaye ubusa, nubwo wakambara imyenda amakostime amabubu kagira gute, ariko burya wambaye ubusa imbere y'Imana. Imana ikureba zikubona wambaye ubusa. Niyo mpamvu yangwa ubwire ngo niba uri umukiranutsi w'Imana wishaka kwambara imyenda y'inyuma, ahubwo ni wambike umutima wawe.
Hallelujah. Niwiremere gukiranirwa, niwiremere gukiranirwa, ahubwo wiremere gukiranuka ku Imana. None Biblia tuvuga ko ndimo navuga ku mukiranutsi cy'Imana, ntabwo ndi buzane ibi byizi inkuru za Adamu wa mbere. Reka vuge kuri Adamu wa kabiri, kuko iki ni cy'Imana iri gushaka ko abantu bamenya, ni ushake kumenya aho bajya gusambana, ni ushake kumenya aho za boîte ziri, ni ushake kumenya aho bajya kunywa inzoga, menya aho bajya gushakira Yesu, menya aho wasanga amahoro, menya aho wakura ubuzima buzima. Kuko buryo utari muri Kristo Yesu na buzima buzima bufi, ariko muri Kristo Yesu harimo ubuzima buzima. Semen Haleluya. Biblia ivuga ngo rero uyu Adamu wa kabiri ari we Kristo Yesu, ngo niwe ngo uzaduha kwimikanwa ubugingo. Niwe ngo rero Kristo Yesu niwe bugingo bwacu. Uririmbyi niwe waririmbye avuga ngo Yesu niwe nihishemo. Niwe ngo rero niwisha muri Kristo Yesu uzabonamo amahoro, uzabonamo ubuzima, uzabonamo ubuntu busesekaye, uzumvuguwe neza. Avuga ngo niko abahawe Imana no gukiranuka bazarushaho kwimikanwa ubugingo numwe ari we Yesu Kristo. Bango rero abantu bamaze kwakira iyo mpano ariyo Yesu Kristo. Haleluya. Ubundi akababwira iyi ni impano twahawe ni Imana. Nuba ngo umuntu amaze kwakira iyi mpano azimikanwa ubugingo na Kristo. Nuba ngo azimikanwa ubugingo. Uyu Kristo Yesu ni uzadereza ubwo bugingo. Nuba ngo nubwo wabutunze amafaranga, nubwo wabutunze amadorari, nubwo wabutunze indege, nubwo wabutunze ikintu kiri hafi, nuba ngo nta kindi na kimwe gishobora kuguha gukiranuka, nta kindi gishobora kuguha ubugingo, ahubwo ubugingo bwacu bubonerwa muri Kristo Yesu, bubonerwa mu maraso yamennye ku musaraba i Gologota, ubwo yavugaga ngo njyewe nemeye kumena amaraso kugira ngo ncungure umwana w'umuntu. Haleluya. Nubwo ngo rero ndeka babwire ngo uyu Adamu wa kabiri rero Yesu Kristo niwe watubereye igitambo, amaze kutubera igitambo gitambwa mu cimbo twagombaga twebwe gupfa. Mureka abantu bakera bakizwaga n'amaraso y'amatungo, bakajya gutamba ibimasa, bakajya gutamba inuma zinungura, bakajya gutamba n'ibindi bintu by'agaciro kugira ngo baba barirwe ibyaha byabo. Ariko Kristo Yesu amaze kuza akuraho iby'ibitambo by'ihene, akuraho iby'ibitambo by'ina ama akora iby'ibitambo by'amafaranga, ahubwo amaraso yiwe atubera iki? Atubera igitambo. Nuba ngo iki gitambo cyari kimwe kandi kirakenewe, cyaje gikenewe. Nuba ngo rero iyi ni Imana ikomeye y'amaraso ya Kristo Yesu. Iki gitambo cyatambwe rimwe rizima, cyatambwe rimwe risa, ntabwo kizongera gutambwa ukundi. None ngo babwire ngo umuntu wese wamaze kwakira Kristo Yesu akakira iki gitambo cyamutambiwe, nta kindi gitambo wiri gusabwa ahubwo igitambo n'aya maraso ya Kristo Yesu. Mbibutse ko n'abantu iyo barimo barabasengera bavuga ngo nimuzane ibitambo, muzane ibitambo, ndege wabwira ngo baba barimo barabashuka kuko igitambo ni Kristo Yesu. Ariko nago njya kuvuguruza abajya babyaka, bari bafite impamvu bajya babyaka, ariko najya mubabwire ngo igitambo nge nemera ni igitambo cya Kristo Yesu, ni igitambo cy'amaraso yatumenewe ku musaraba i Gologota. Petero wa mbere avuga gute? Aravuga ngo ibice bibiri murongo 24 haravuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko tubeho kugukiranuka, imibyimba ye niyo yabakijije. Haleluya. Bibiliya iravuze ngo ni Petero wa mbere ibice bya 2 murongo 24 ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti kugira ngo dupfe ku byaha, duhere ko tubeho kugukiranuka, imibyimba ye niyo yabakijije. Twakeneza ijambo ry'Imana. Hanyuma Imana ibahereze umugisha mwinshi hamwe no gukomeza kumva ijambo ry'Imana. Biratubwiye ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu. Hanyuma abantu bajya bareba ku mafilime nk'iya filime ya Mukristo, mujya mureba ukuntu Mukristo yari yikoreye ibyaha, murabona uriya mutwaro yari yikoreye, ariko amaze kugera ku musaraba uriya mutwaro umuvaho. Nuvuga ngo rero nawe iyo uri umunyabyaha umeze nka Mukristo, ni uriya muzigo Mukristo yari yikoreye wari uw'ibyaha byiwe. None tekereza kuba umuntu yaraje umwe akiyereza amahanga, akiyereza isi yose, yaragize akishya iyo byaha, ariko ubanza urebye ibyo byaha yikoreye, mubanzemo agaciro k'uyu muntu ukuntu yarushye
yamenyeshe ukuntu yari yaragowe aza kwikorera ibyaha byacu avuga ngo ubwe yikoreye ibyaha byacu mu mubiri we abibambanwa ku giti reka ngo ubwe iwe yafashe ibyaha byacu abirangije arabyikorera arabiruhana arabigendana amanywa nijoro arabigendana mu butayu arabigendana imisozi yose yagenze yagendanaga ibyaha byawe imisaraba yari yikoreye na wundi musaraba yikoreye utaruwe ibyaha byawe mwibutse ko buryo ubwo wabonaga yikorera umusaraba akarenda ugwa hasi ishure cyata wikoreye n'ibyaha byawe yari yikoreye byamuturaga hasi nta kindi ntago ari kiriya giti cyatumaga agwa hasi ahubwo ni uburemere bw'ibyaha byawe byatumaga Kristo yitura hasi reka ubwire ngo rero iyo wamaze kwihana uburi muri remera ubuzima buzima bwo muri Kristo nubwo ngiye ibyaha byawe niwe uza kabiguhanaguraho nubwo ngo ubundi twebwe tutarakira Yesu tuba twambaye umwambaro nimba umuza mubona abantu bajya mu rwondo bakajya kuba bababubatse ukuntu baba basa wewe uburenzebo muza mubona ingurube iyo niyo yajya mu mazi igeze ahantu hari yashushyira agenda ikivuruguti kongera ikazana ibyondo ku Nubwo ngo rero uyu muntu ameze nk'ingoro mbese ubuzima bwe n'ubuzima buriho umwambaro w'imyanda nubwo ngo umubiri we uriho imyanda ariko iyo amaze kwakira Kristo araza akagukuraho ya sura y'imyanda akagushyiraho ubuzima buzima cyubero cy'ibikima nubwo ngo Kristo Yesu wehe nta kindi akora atwambura wa mwambaro wacu yarangiza akatwambika undi mwambaro wera nubwo ngo rero ndagira ngo nkubwire wowe uri kunyumva uyu mwanya waba uri mu Rwanda waba uri hanze y'u Rwanda najya ngo nkubwire ngo ishaka ukuntu wakira Kristo Yesu naragiza kwambura umwambaro mubi akwambika umwambaro wera kuko uyu Kristo Yesu niwe wenyine ushobora kuguha amahoro wari warabuze njya nkubwire ngo n'ababyeyi batuzara ntabwo bashobora kuduha amahoro imiryango tubamo ntabwo ishobora kuduha amahoro ahagije ahubwo Yesu wenyine niwe uduha amahoro ahagije hanyuma umuririmbyi wa 204 ku gitero cyo cyanyuma niho hajya avuga ngo mwami nubona ko mbyibagiwe uzanyibutse ngo bya bya byawe wabize ngo ubwo wabiraga ibyo yabivanze n'amaraso uri Getsemane ngo uyu Kristo we yabize ibyuya kubera ibyaha byawe uyu Kristo Yesu we yashinyaguriwe acibwa buma kubera ibyaha byawe ariko ngo yafashe ibyaha byacu abyikorera ku mutwe we arangije arabijyana bibambanwa ku musaraba ni ukuvuga ngo uyu Kristo Yesu ni we wenyine wikoreye ibyaha byawe nubwo watanga amafaranga nta kindi wabona cyaguhanaguraho ibyaha nta kindi wabona kibasha kukoza ibyaha ndagwakanije nkubwira ngo nta kimwe nta kiguzi na kimwe wabona cyaguhanaguraho ibyaha cyaguhanaguraho ibicumuro wakoze uretse Kristo wenyine amaraso yiwe cyangwa ndahiringa igiririmba ngo muze mwibire mu maraso ya Yesu ngo murakira mukuremo iki murakuremo amahoro ngo rero kwibira mu maraso ya Kristo Yesu nuguhanagurwaho inenge ya byaza nuguhanagurwaho bya bicumuro nuguhanagurwaho ya myanda wari ufite amaraso ya Kristo Yesu nubwo wajya mu mapisine abantu bajya ku gisenyi bakajya mu ayo nago yaguhanagura hiza ikiguhanagura hiza hano kwakira Yesu nugutunga Yesu ikiwanagura hibisa naya maraso ya Kristo Yesu ntagira ngo babwire ngo mureke twakira maraso ya Kristo Yesu mureke dutunga maraso ya Kristo Yesu erega maraso ya Kristo Yesu nayo umumaro n'agaciro gakomeye cyane n'ahandi wayakura haravuga ngo kugira ngo dupfe ku byaha duhere ko tubeho kugukiranuka imibyimba ye niyo yabakijije niyo ngo Kristo Yesu icyo yakoze nuko yikoreye ibyo byaha byacu arangije abibamanwa ku giti kugira ngo duhere ko tubeho kugukiranuka aravuze ngo imibyimba ye niyo yabakijije nuko ngo rero imibyimba ya Kristo inkoni yakubiswe akava imibyimba niyo yari iri kudukiza biriya byaha byacu biriya bicumuro byacu bango kubera ngo duhere ko tubeho kugukiranuka no kuvuga ngo rero mwebwe icyo musabwa ni ukwemera kwemera gusa kwemera ukamwakira mwemerera umutungi wawe mwemerera umutungi mu mutima wawe mwemerere abe mu buzima bwawe mwemerera kubere icyerekezo kizima mwemerere mwe niwemerera Kristo Yesu niwe wenyine ujya ubasha gutanga direction good agatanga icyerekezo kizima kuko Kristo Yesu wenyine iyo yamaze kwinjira mu buzima bwawe niwe ujya kuyobora ntabwo bibiliya niwe Pawulo yavuze ngo ntabwo tukiri abacu ngo twiyobore rero kuko tutakira abacu ntabwo tugomba kwiyobora ahubwo tugomba kuyoborwa na Kristo Yesu haleluya
Namavere ijambo riratubwiye ngo gwe kugira ngo tubere ko tubeho gukiranuka imivyimba ye niyo yabakije. Nubwo ngo nakindi cyadukije inkoni Kristo Yesu yakubiswe imivyimba yagize amacandwe ya migera yajusangurukijwe mu mutwe rirakamba ry'amahwa na yararimo arababarizwa wowe yararimo arababarizwa njyewe kubumi mwanya magasa hanga nakindi ndimo ndagira ngo mabwire ntagira ngo babwire ngo Kristo Yesu niwe wenyine watumye magara hanga ngo naje magasa hanga hakubwanje ahubwo Kristo Yesu nakirie niwe wamaye kuza guhagarara hanga Kristo Yesu wicaye muri nge iyabatariwe nago nagakwiye guhagarara hanga ariko kubera ko ari muri nge kuko namwemeye nka mwakira ariko ma guhagarara hanga ntanye mwe nabifurije ngo mwakire Kristo Yesu hanyuma ni mu mwakira muzahera ko mubeho kugira gute kugukiranuka kw'iki kw'Imana ntagira ngo babwira ngo na wundi ujye udagukiranuka uretse Kristo Yesu hanyuma rero reka twongere dusome n'irindi jambo ry'Imana turi ku ijambo rivuga ngo kugukiranuka kw'iki kw'Imana muri Kristo Yesu hanyuma rero ntagira ngo mabwire ngo iyo wamaze kwakira Kristo Yesu uhera ko ukabaho mu buzima bwo gukiranuka hanyuma rero ni mu kiranukira Imana hanyuma ibindi byose ni ubuntu bibavanga ngo mushaka kubwami bw'Imana no gukiranuka ibindi byose muzagira gute muzabyongererwa hanyuma rero ni mu kiranuka muzongererwa gukira havuga ngo tujye gusoma nubundi ubu ijambo ry'Imana riri mu Baroma ibice 5 murongo wa 17 aravuze ngo kuko ubwo igicumuro cyumwe cyateye urupfu narimaze gusoma niho narisomye mu mihangano gatoya ahubwo tujye gusoma muri yo rwandiko rwa mbere rwa Yohana ibice 5 hanyuma dusome umurongo wa 11 n'umurongo wa 13 hanyuma twumve ikimana ivugana natwe kandi uko guhamya nuko nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo naho udafite umwana w'Imana nta bugingo afite ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye ko mufite ubugingo buhoraho kandi mukomeze mwizere mwizina ry'umwana w'Imana twakeneza ijambo ry'Imana hanyuma iri jambo ritubwiye muri Yohana urwandiko rwa mbere rwa Yohana 5:11-13 havuze ngo kandi uko guhamya nuko nuko Imana yaduhaye ubugingo buhoraho kandi ubwo bugingo bubonerwa mu mwana wayo ufite uwo mwana ni ufite ubwo bugingo kandi nawe udafite uwo mwana nawe udafite umwana w'Imana na bugingo afite ibyo ndabibandikiye mwebwe abizeye izina ry'umwana w'Imana kugira ngo mumenye ko mufite ubugingo buhoraho kandi mukomeze mwizere mwizina ry'umwana w'Imana twakeneza ijambo ry'Imana nubwo ngo rero uko guhamya nuko nguko nuko twebwe dufite ubugingo ngo kandi ubwo bugingo bubonerwa muri Kristo Yesu ngo bubonerwa muri Kristo ngo ufite uwo mwana ngo ni nawe ufite ubwo bugingo ngo ari kudafite uwo mwana na bugingo afite nukuvuga ngo nibuhamya ko uwizeye Imana utazi Kristo Yesu nubwo ngo nago uko guhamya sinzana gukura ariko umuntu wakire Kristo Yesu niwe ufite ubwo bugingo buriwe kuko ubwo bugingo twasanze n'ahandi tubukura twasanze n'ahandi bubonerwa ahubwo ubwo bugingo bubonerwa muri Kristo Yesu ubwo bugingo bubonerwa mu Mana binyuze muri Kristo Yesu nubwo ngo ufite uwo mwana n'ufite ubwo bugingo ngo ariko udafite uwo mwana na bugingo afite bafashijwe ngiye kuvuga kuri uyu mwana gatoya twaragize tugasenga n'Imana nibwo twaza gusenga tugasenga Imana ntacyo bitwaye Bibiliya ivuga ngo ufite uwo mwana ni ufite ubwo bugingo ngari kudafite uwo mwana na bugingo afite mbibutse ko umubyeyi ufite umwana mu nda yiwe ajya agira ibintu bigera akavuga bitanu byonyine noneho nza kuvuga n'umuntu udafite uyu mwana noneho nindangiza n'udaza gusoma ikindi cyazi ko kimwe n'uturangiza dusenga umubyeyi utwite afite umwana mu nda ye icyambere uyu mubyeyi agira ararikira uyu muntu ufite umwana mu nda ye uyu mubyeyi utwite icyambere agira n'ukararikira iyo avuze ngo ndarikira indazi ubwo nirindazi ugomba kurimuha iyo avuze ngo ni inyama nibyo yararikiye icya kabiri umubyeyi ufite uyu mwana arahurwa
Manishim, nukufunga uyu mumzayi chambera hurwa. Iya jeza hanu akabona ibintu nibicamo neza. Mbese agira ibintu amuhuza. Ari byo yaryaga atemerewe kongera kurya kukatunza umwana. Ariko mana nafashijwe n'ukuri kw'Imana. Uyu mumzayi arahurwa. Icya gatatu uyu mumzayi ufite umwana akora nuko icya gatatu agira muri we agira iterambere muri we abafite iterambere ryo kugira ngo azatunge uyu mwana yo kugira ngo azabesheho uyu mwana nuvuga ngo umubyeyi icya mbere nuko ararikira icya kabiri agahurwa icya gatatu muri we agira intego muri we cyangwa se iterambere muri we ryo kugira ngo uyu mwana navuka bizagenda gute mbese agira gahunda genderaho kuko afite iki afite uyu mwana nuvuga ngo ntago yiyobora ahubwo uyu mwana aramuyobora kuko atunze uyu mwana yamubwiye ngo niwicare aricara iyamubwiye ngo narye ubwo nyina ararya iyamubwiye ngo niyambare mariniye ni mariniyeri yambara kuko atunze uyu mwana niwe umuyobora nuvuga ngo icyakane umuntu utunze uyu mwana Yuchelasiri mandere grai mana ndafashijwe umfashe ndafashijwe icyakane umuntu utuze uyu mwana nuko nago agira imyitwarire niyo yarasanzwe agira adafite uyu mwana nuko anga imyitwarire yirahinduka nuko vanga uyu muzeyi nimba yambaraga ibintu biremereye nago yongera kwambara ibintu biremereye icyakabiri nimba yazamukaga umusozi muremure ari hageraho n'abakizamuka uyu musozi kubera iki kubera atunze uyu mwana nuwanga imyitwarire y'uyu mubyeyi irahinduka ndagira ngo ngubwire ngo niba utunze Kristo Yesu ukaba imyitwarire yawe itarahinduka ntabwo Kristo ari muri wowe icyakabiri nimba nukuvuga ngo niba utararikira kuzabona ubwiza bw'Imana na Kristo ufite niba utarahurwa icya mbere banza uhurwe ibya uhurwe amarare uhurwe ibyo byaha byawe nubihurwe ikindi cya kabiri gira iterambere ubuzima bwawe wumve iterambere ryo muri Kristo Yesu iterambere ryo mu bumana nuba ngo reka kuba ingwingigiri reka kuba igikuri cyo mu bumana ahubwo shaka gukura ugira ahantu uvugire n'ahantu ugere kuko wakiriye Kristo Yesu Hallelujah. Nuvuga ngo icya gatanu tugezeho umuntu wakiriye Kristo Yesu cyangwa se umuntu ufite uwo mwana bavuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo nawe udafite uwo mwana nta bugingo afite nuvuga ngo icya gatanu umuntu ufite uwo mwana yigirira icyizere abafite icyizere kuko ufite uwo mwana agira icyiza akavuga ngo byanze bikunze nimba ari umuhungu ndamutwite nimba ari umwana ari umukobwa ndamutwite mbese agira icyizere ko azabyara kuko byanze bikunze nuko atwite none kuko atwite yizeye ko azanabyara none wowe nimba nta cyizere cy'uko uzabona imana ubwo nuko ufite ibyo uri gukora byatuma utazabona imana utunze Kristo Yesu agira kwizera ko azabona imana nuko ngo niba waramaze kwakira Kristo Yesu wizeye ko uzabona n'ubwiza bwe uzabana n'ima uzicarana n'imana nuko ngo wigirire icyizere nuvuga ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo nawe udafite uwo mwana nta bugingo afite uwo mwana twasanze ari Kristo Yesu none nuko ngo niba ufite Kristo Yesu ufite ubugingo turi ku ijambo rivuga ngo umukiranutsi w'imana muri Kristo Yesu umukiranutsi w'imana muri Kristo Yesu mwaba mama mwe mwaba papa mwe mwaba kwabwa mwe mwaba sore mwe muraba kiranutse imana muri Kristo Yesu cyangwa se mufite ukundi gukiranuka aho nago ngucirie urubanza singucireho niteka icyo ni kibazo wibaza kandi nange ni kindi kibazo nibaza uru mukiranutse imana muri Kristo Yesu aho ngaho ushyireho iki ushyireho akabazo nuvuga ngo rero ndagira ngo ngubwire ngo niuza gusanga utari umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu uze kongera wisuzume ese niki nakora kugira ngo mbe umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu ese nagenda gute kugira ngo mbe umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu wakegera abantu muturanye warangiza ukababwira ati njyewe namaze kumva ijambo ry'Imana rivuga kuba umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu none nabigenzane kugira ngo najye mpinde ku mukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu kandi iri jambo yavuze ngo ufite uwo mwana niwe ufite ubwo bugingo ngo ariko udafite uwo mwana nta bugingo afite ese nakora iki kugira ngo ntunge uwo mwana haleluya hari ibintu byinshi bigomba gutuma udatunga uyu mwana hanyuma ntabwo ndibuza kubivugaho nzabivugaho ngarutse
muza gusoma mu Bagalatiya niho muri buza gusonga icyo gitabo cyose cy'Abagalatiya nusha kwere ku gice cy'ambere uyere uyurangize uzasangamo imirimo ya kamere n'imirimo y'umwuka imbuto za kamere n'imbuto z'umwuka bango aho ngaho uzasangamo ibi ni usanga uri muri kamere umenye ngo nago watunga uwo mwana ariko nusanga izo mbuto za kamere zitari muri wowe umenye ngo wakiri iki wakiriye uwo mwana w'iki w'Imana Mvango rero Imana ikomeze kuduhana umugisha ufite uwo mwana n'ufite ubwo bugingo. Hanyuma reka dusome nubundi mu Bagalatiya nubundi niho nari maze kubabwira ariko dusome ibice bibiri mu murongo wa 20. Aravuga ngo nabambanywe na Kristo ariko ndiho. Nyamara singi uriho ahubwo ni Kristo uriho muri nje. Ibyo nkora byose nyiri mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira twakeneza ijambo ry'Imana. Twongere dusubiremo twabwiye ngo turi gusoma Abagalatiya ibice byaho ni bibiri n'umurongo wa 20 aravuga ngo nabambanwe na Kristo ariko ndiho nyamara singe uriho ahubwo ni Kristo uriho muri nge ibyo nkora byose nyiri mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira twongere twakire neza ijambo ry'Imana Hanyuma uyu yari Paulo wari uri muri ari mwitororo ry'i Roma. Hari ku mwanya nago turi Paulo, nanago turi Roma ahubwo ubu ngubu turimo turabwira abanyarwanda n'abanyarwanda kazi, turimo turabwira isi yose iri mutwumva muri aka kanya. Bibiliya ivuga ngo nabambanwe na Kristo. Yari Paulo ari bivuga ngo nabambanwe na Kristo ariko ndiho nyamara singiriho ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe. Nuvuga ngo Kristo na none ubu ni Dawid uriho, ni Dawid waje nababwiye ngo nitwa Adrian Sengimana David. Nuvuga ngo ni nje uri muri ababwira uyu mwanya nago ari Paulo turi kuvuga. Nabambanwe na Kristo ariko ndiho nyamara singiriho ahubwo ni Kristo uriho muri njye. Ibyo nkora ngiri mu mubiri nago mbikoreshwa nanjye ahubwo mbikoreshwa na Kristo umwana w'Imana wanyitangiye wankunze yarangiza akagira gute akanyitangira nuba ngo rero twabambanwe na Kristo nubwo twabambanwe na Kristo na ariko turiho kuba turiho rero nago ari twa turiho ahubwo ni Kristo uriho muri twebwe Mwibutse yuko iyo wamaze kwakira Kristo Yesu ibyo ukora byose nagwo byikoreshwa ahubwo ubikoreshwa na Kristo wakwitangiye ubikoreshwa na Kristo wagukunze nukuvuga ngo umuntu uza gushaka David naga ari buze kubona nge David ahubwo araza kubona Kristo muri njyewe kibero kibi cy'Imana nukuvuga ngo ndajya ngo ngwire ngo iyo wa aho waba uri hose waba uri umushumba waba uri muri rinzaba uri mu Kristo ibyo ukora nimba ubikora kugira ngo ugaragare icyo wakije ahubwo ibyo ukora bikore kugira ngo hagaragare Kristo muri wowe cyo baro kibikima nukubanga izo dukora zose wihanura kugira ngo abantu bamenye ko wahanuye ngo nabyihagishwa kugira ngo bamenye ko uri umuhano wibwiriza kugira ngo bamenye kubwiriza warasomye birumvikana ariko nago dushaka ko wihe hahimbazwa wowe reka hahimbazwe Kristo uri muri twebwe haleluya nyamavu rero Paulo yavugaga nabambanwe na Kristo ariko bango nubwo nabambanwe na ariko ndiho ariko nubwo ndiho naga ari ngiriho ahubwo ni Kristo uriho muri njyewe nduvuga ngo uyu Kristo Yesu niwe twabambanwe nawe tumaze kubambanwa na Kristo Yesu turangije tubaho nubwo turiho rero turiho ku bwa Kristo Yesu nibyo dukora tubikoreshwa na Kristo Yesu ubira ijambo ndimo ndababwira nago ndi kuri babwira ku bwanjye ahubwo ndimo ndari babwira ku bwa Kristo Yesu ikibero gikomeza kuba ikimana nukuvuga ngo rero kuko ndi kuri babwira ku bwa Kristo Yesu niyo mpamvu rero nabase kuwakira Kristo mbambanwa nawe nubwo ngo hari izo nakoraga nagikora hari izo nagenderagamo nakigenderamo kuko namaze kwakira Kristo Yesu Haleluya. Haba ngo ibyo nkora byose nyiriho mu mubiri mbikoreshwa no kwizera umwana w'Imana wankunze akanyitangira. Nukuvuga ngo ubuzima bwanjye bwa buri munsi nuvuga ngo ibyo ngerageza gukora nago mbikora ku bwanjye ahubwo mbikora ku bwa Kristo Yesu wankunze arangiza akanyitangira. Haleluya. Beshwa hona kwizera Yesu. Niringiye babasize bumbatiwe n'umukiza nkunda nizeye Yesu nabwo bamfite
Imana ishimwe. Nuko ngo ndewe nizeye Kristo Yesu. Uwo wagude si any my grace, the stance of grace. Uwo wanguza kagitangira. Ndewe niringi imbabazi ze. Hallelujah. Ubu namwanzi wese waza kunkuraho Kristo Yesu. Na muntu waza kumbwira ngo nisige Kristo Yesu. Kuko ndewe numva Kristo anyicayemo kandi nanje numva nicaye muri Kristo Yesu. Niyo mpamvu rero twabambanwe nawe. Ariko turiho ku bwa Kristo Yesu ibyo dukora tukiri mu mubiri ntabwo tubikoreshwa n'imbaraga zacu ahubwo tubikoreshwa na Kristo Yesu wadukunze yarangiza akagira gute akatwitangira icyo bero kikomeza kubicima haleluya Haya ngo rero mbabwire ngo uyu mugabo bita Yesu uyu mwana w'Imana yakoze igikorwa cyari kigize gute cyari gikenewe niyo mpamvu ijambo ryavuze ngo wa mwenda warukingirije ahera watabutsemo kabiri niba ngo na muntu hejwe kwa Yesu niba ngo nimba mutarakira Kristo Yesu nimuze nago muhejwe ndabararika ngo nimuze mu mwakire nimuze mu mwakire harimo aratanga gakiza ku buntu nakiguzi nazabu na feza nimuze bava ngo yemwe abafite inzara n'inyota byo gukiranuka nimuze mwese ku isoko y'amazi ubugingo kandi nimuze munwe mutatanze ifeza n'izahabu ariko ikibabaje nuko dutanga ifeza tugatanga izahabu tukagura ibyo kurya bidakwiriye ariko nimuze dutunge ibifite umumaro gutunga ibifite umumaro no gutunga Kristo Yesu umukire unutunze Kristo Yesu niba utunze Kristo Yesu wumve kuri umukire ntacyo bidutwaye hanyuma nagira ngo dusome icyanditswe kimwe hanyuma tuyite ko tunasenga Imana ndumva ibindi tuzakomeza haravuga ngo tujye gusoma urwandiko rwa mbere rwa Yohana hanyuma ni igice cya mbere n'umurongo waho wa karindwi haravuga ngo ariko niwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi ukiranuka kutubabarira ibyaha byacu no kutweza gukiranirwa kose twangire dusubiremo ariko nitwatura ibyaha byacu niyo yo kutweza kandi ukiranuka kutubabarira ibyaha byacu no kutweza gukiranirwa kose twakire neza ijambo ry'Imana hanyuma reka duhita duhafatanya n'uyu murongo wo guwari muri Yakobo 5:16 avuga ngo gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyo asenganye umwete biravuga ngo niwatura ibyaha byacu niwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa niyo yonyine yo kutweza izatubabarira ariko nitwatura ibyaha byacu niyo kwizerwa kandi ukiranuka kutubabarira ibyaha no kutweza gukiranirwa kwacu twose nuko ngo icya nukwemera kuri umunyabyaha ukatura nitwatura ibyaha byacu iyo niyo kwizerwa Kristo niyo kwizerwa Imana niyo kwizerwa no kutubabarira izatubabarira izadukuraho gukiranirwa kwacu kose ahubwo duhere ko tubeho ku buzima bwo gukiranuka Imana izatweza gukiranirwa kwacu kose niwatuza akanwa kawe niwatura ibyaha byawe nta ngufu nuziyumvamo ukizera ukatura ibyaha byawe niba ngo iyo yo kwizerwa no kutubabarira izatubabarira kuko niyikiranuka haleluya uwo nguwo wo gukiranuka azatubabarira azatweza azaduhindura gukiranuka bibiliya tubwiye ngo amaraso ya Kristo Yesu umwana we atweza ibyaha byose haleluya ngo rero amaraso ya Yesu Kristo umwana we atweza ibyaha byose ngo rero nta kindi amaraso ya Kristo Yesu atwezaho ibyaha byacu byose naya ngo mabwire ngo rero na kindi na kimwe wabona cyatwezaho ibyaha byawe byose na kindi wabona na kimwe kigukuraho ibicumuro byawe byose ngwino wibire mu maraso ya Kristo Yesu gusenga k'umukiranutsi kugira umumaro mwinshi iyasenganye umwete ndaya ngo mubwire ngo niba uri umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu ugomba gusengana umwete
gusenga kumukiranutse kugira umumaro iya senganye umwete bivuga ngo nawe wumva kuri umukiranutsi nago ugomba kugira intege nkeye ahubwo gusenga kwawe kuzagira umumaro ari ukubikoranya iki ubikoranya umwete no ngo rero gusenga kuyu mukiranutsi kuzagira umumaro ari ukagize gute asenganye umwete imana izumva isubiza amasengesho yawe nukomeza guhagarara neza kwawe imbere y'Imana haleluya nango Imana irumva ngo kandi nubwo yumva izasubiza amasengesho yawe nugomeza guhagarara imbere y'Imana neza nubwo ngo rero Imana irumva ariko nukomeza guhagarara imbere y'Imana neza Imana nibwo izasubiza amasezerano yawe nibwo izasubiza amasengesho yawe kuko Imana yita kubakiranutsi bayo nubwo ngo rero Imana izumva kandi izasubiza amasengesho yawe nukomeza guhagarara neza kwa guhagarara neza kwawe imbere y'Imana nango gusenga uhagaze imbere y'Imana neza uhagaze imbere ya Kristo neza Imana izumva amasengesho yawe nirangiza igira gute nirangiza igusubize nuko ngo amasengesho yacu afite akamaro nuwango amasengesho yacu afite akamaro iyo twasenze dukiranuka haleluya iyo uhagaze neza imbere y'Imana ushobora kujya imbere yayo ushize amanga haleluya nango iyo uhagaze imbere y'Imana neza ushobora kujya imbere y'Imana ushize amanga haleluya nuko ngo uhimbaza kandi usaba nuko ngo ibyo tuzabisanga mu nago ndibuza kuvuga cyane ahubwo tubisanga mu Baheburayi bica 2:16 nango iyo uhagaze imbere y'Imana neza amasengesho warumva ugenda n'imbere y'Imana ukumvura nezerewe ukumvura guhimbaza uku umva ibi neza neza byuzuye muri wowe kuko uri umukiranutsi w'iki w'Imana haleluya nukuvuga ngo rero ikintu cyangombwa ugomba gukora mbere yuko uhinguka imbere y'Imana ni ukumenya neza ko umutima wawe uhanaguwe ibyaha byose nukuri ku Imana Imana ishimwe ikintu cya mbere ugomba gukora ndababwiye ngo kuba umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu ni ukubanza ukamenya ko umutima wawe urahanagwe mbese ugiye gusaba imbere y'Imana mbere yuko ujya imbere y'Imana mbere yuko ugira ibyo usaba mbere yuko ugira ibintu ubwira Imana banza umenye neza ko uhanaguwe umutima wawe ko ibizahabuza byose bitari ni ukubanza ukamenya neza rwose ko wahanaguweho ibizaha byawe byose ibyo biva mu gushyikira kwizera mu mbaraga zuhagira z'amaraso ya Kristo Yesu ibyo n'ahandi biva ni ukwemera kwishyikira Kristo Yesu ukemera kuhagirwa n'aya maraso ya Kristo Yesu ni mu mbaraga z'amaraso ya Kristo Yesu ni wewe nini ujya ubasha kutwuhagira yarangiza akadukuraho iki akadukuraho ibyo byaha byacu byose iyo umaze kumenya ko wogejwe ushobora gushira amanga mu masengesho yawe haleluya iyo amaze kumenya ko rero wogeje uri umukiranutsi ushiri kubwoba impamvu ndimo ndababwira gutya nuko numva amagazi imbere yayo na mutima ushinje kibi niyo ushobora guhagarara imbere y'Imana uhagaze neza uhagaze wumvuguwe neza kuko uri umukiranutsi w'Imana pana kujya mu masengesho ya buri munsi kuva kwa mbere kugira ku cyumwe kandi Imana yareba agasanga hari ibizira uri murasengeraho banza wakira ya maraso ya Kristo Yesu na arangiza kuhindukira aguhindukirire kukoza namara kukoza wamaze kwiba muri Kristo Yesu ubone kujya imbere yayo ushize amanga hanyuma dusenga Yohana wa urwandiko rwa mbere rwa Yohana 3:21 haba ngo bakundwa imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana twongere dusubiremo bakundwa imitima yacu nitaducira urubanza turatinyuka imbere y'Imana twakeneza ijambo ry'Imana nimba umutima wawe utajya ugucira urubanza ugitinyuka kugira icyo usaba Imana bakurwa imitima yacu nibitaducira urubanza imitima yacu nimba itaducira imanza dushobora gutinyuka kuza imbere y'Imana byavamo gusenga ni ukuganira n'Imana nk'uko umwana ajya aganira n'ababyeyi be no ngo umwana iyo yakoze amakosa atinya kujya kugira ikintu asaba ababyeyi be kuko abazi ko yakoze amakosa aba yakosheje ariko niba wumva ko nakosa ufite wigedembye imbere
imbere y'ababyeyi bawe ukagira ibyo basaba ukababwira wumva udafite iki udafite ubwoba niko nakwe dukoze imbere y'Imana nimba imitima yacu itaducira urubanza dufite uburenganzira bwo kugira ikintu tuyisaba dufite uburenganzira bwo gushira amanga tukibwira ngo mana watugira gute kuko tuzi ko twahindutse gukiranuka kw'Imana rero najya ngo mbabwire ngo mureke twizere Kristo Yesu hanyuma soza nagira ngo ndarika abantu batarakira Kristo Yesu uri umubyeyi uri umupapa uri umukobwa uri umusore nurakira Kristo Yesu ngwino wakire Kristo Yesu arimo aratanga agakiza ku buntu arimo aratanga imbabazi ku banyabyaha kindi cyakabiri nagira ngo mbwire ngo nawe wamaze kwakira Kristo Yesu banzu rebe se uhagaze imbere y'Imana nese urumva uhagaze ute uri umukiranutsi imana muri Kristo Yesu ndagira ngo mbabwire ngo nta kintu na kimwe gishobora gutuma utandukana n'Imana n'icyaha cyonyine niba wumva nta cyaha ufite ufitanye ubusabane n'Imana niba wumva ufite icyaha ubwo nta busabane ufitanye n'iki n'Imana ariko ndagira ngo mbabwire ngo nimwizere Kristo Yesu Bibiliya yusomye muri Yohana 14 umurongo wa wambere avuga ngo Kristo niwe nzira n'ukuri n'ubugingo nimba wumva ko Kristo utamwakiriye nta bugingo ufite nta nubwo uri mu nzira ahubwo kuba uri mu nzira nuko ubutunzi uyu Kristo Yesu bavuga ngo nta muntu ujya kwa data atamujyanye uyu Kristo Yesu numwakira niwe uzagira gute uzakujyana ku bugingo Kristo Yesu babwira ngo yinjiye ahera yahera nta kindi yajyanyeyo yinjiye ahera yahera yinjiranyeyo umubiri we n'amaraso ye Naye ngo babwire ngo rero ni mwizere uyu aya uyu mubiri wa Kristo iyi bizimbaye aya maraso yatumenewe ni murangiza mwozwe ibyaha n'ibicumuro hanyuma soza basabye umugisha w'Imana mana data mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo tugushimiye kubwi ijambo ryawe tumaze kumva uyu mwanya ijambo ritubwira kuba umukiranutsi w'Imana muri Kristo Yesu hanyuma sengeye abanyarwanda n'abanyarwanda kazi sengeye bari hanze y'u Rwanda barimo babumva iyi TV ya Zaburisha abantu bose bakurikirana ubutumwa bose bahinduke abakiranutsi b'Imana muri Kristo Yesu kugira ngo batarakwakira bakwakire abataragutunga bagutunge maze mwibanire ubuziraherezo kugira ngo ubwo uzaza gutwara itorero nabo bazumva amazina yabo nibarangiza maze bakire ubugingo buhoraho bazabane nawe mami nyemerera abakimara kumva ubutumwa bamare kubamaze kwihana ubakure mu gitabo cy'abarimbuka ubashyire mu gitabo cy'ubugingo hanyuma nunyemerera uyu mwanya ubwiza bwawe n'igitinyiro cyawe gikomeze kubana nabo hanyuma bamaze kukwakira nabo ongera ubambike izindi mbaraga zo guhagarara imbere yawe bakomeye kandi bashikamye maze bashize amanga en leta ya desansi rimayigrayi nyemerera imbaraga zawe zimanukira mu mitima y'abantu bawe wongera ubavugurura imitima wongere basukemo ububyutse bongere bagira ishaka n'inyota byo kubana nawe unyemerera buri muntu wese lakita dosi enima shadone stance fograyi unyemerera buri muntu wese wumaze kukwakira wamaze kuba muri wowe unyemerera hinduka icyaremwe gishya unyemerera zurwe mu bapfuye ahubwo ahinduka gukiranuka kw'Imana unyemerera ubugingo bwabo bubihishanwe nawe muri muri Kristo Yesu unyemerera ubugingo bwabo haba ari ubugingo buzakubona haba ari ubugingo buzakwakira unyemerera abakiranutsi bawe unyemerera manu wakomereze mu nzira batandiye abataragira mu nzira nabo nubayobore nubafate maze nabo bahinduke abaragwa b'ubugingo bazaraganwe nawe ubugingo buhoraho unyemerere kandi nanjye ukomeze kuma umugisha ukomeze kunyambika imbaraga ukomeze guhagararana nanjye kuyanga ukomeza kutwambika imbaraga zo kubasha kuzimya imyambi ya wa mubi wese urakoze ngo bana n'abanyarwanda bane n'isi yose by'umwihariko bose ubagirire neza abakwemera bakakwakira ugende uturane nabo kandi ukomeze kubabera umuyoboro ukomeze kubabera inzira ibageza ku Mana tubisabye twizeye izina rya data n'umwana n'umwuka wera shalom shalom shalom